Mereye ibumoso bwanjye hari Madame Munezero Clarisse kugira ngo ndi umunyarwanda ibe koko indangabuzima y'umunyarwanda hari ibigomba gukorwa n'inzego zinyuranye by'umwihariko Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu ifite inshingano zo gutanga umurongo ngenderwaho w'ibikorwa by'ubaka ubunyarwanda no kubihuza umunyamabanga uhoraho mwakongera mu kwibutsa ndi umunyarwanda icyo ari cyo n'ikigamije urakoze Sylvie ngira ngo iyo nza kuba nanjye nifitemo impano y'ubuhanzi nari kuba wenda nkoze mu mpano yanjye ariko ngira ngo ari Odile ari na Israel bamaze kutugezaho ibihangano byabo muri make batubwiye ndi umunyarwanda icyo ari cyo ariko nanjye nunze mu ryabo navuga yuko ndi umunyarwanda no kwiyumvamo isano muzi iduhuza twebwe nk'abanyarwanda batewe ishema no kuba turi abanyarwanda kandi twaba dufite igihugu cyacu dukunda cy'u Rwanda dukiyemeza kukirinda ndetse no kugiteza imbere iyo tuvuze rero ibijyanye no gukunda u Rwanda ni ukuvuga tuba tuvuga yuko tugomba gukunda abanyarwanda tugakunda abaturarwanda bose nta vangura tugakunda ibigize u Rwanda birimo umuco wacu birimo ururimi rwacu nk'uko mu kiganiro kitambutse babiganiriyeho ndetse tugakunda n'ubutaka u Rwanda ruherereyeho ntabwo rero twavuga yuko dukunda u Rwanda tutazi amateka yarwo nuvuga kugira ngo dukunde u Rwanda koko byimbitse ni uko tugomba kumenya amateka yarwo tukiyemeza kurubumbatira tukiyemeza guteza imbere u Rwanda muri rusange ndetse n'uko rugira umutekano iyo urebye ndi umunyarwanda mu kanya babigarutseho haba mu ndirimbo ndetse no mu vugo mwiza tugejejeho ndi umunyarwanda yubakiye ku nkingi eshatu dukiyumvamo ubunyarwanda kurusha ikindi icyo ari cyo cyose ndi umunyarwanda kandi idufasha komorana ibikomere bikomoka ku mateka yacu nk'abanyarwanda amateka igihugu cyacu yaje no kugera kuri Jenoside yakorewe Abatutsi ariko noneho ikanadufasha kwimakaza indangagaciro na kirazira z'umunyarwanda ndashaka kugaruka ku byo umuhanzi Odile atugejejeho mu kanya iyo tuvuga ndi umunyarwanda nibyo itwereka indangagaciro nziza zirimo gukunda zirimo kugira ubumwe zirimo kugira ubupfura no gukunda umurimo ariko nanone ikatugaragariza za kirazira Odile mu kanya araturirimbiye ati kirazira kikaziririzwa nk'umunyarwanda gusumbisha inyungu zawe bwite inyungu rusange z'igihugu arongeye atwibutsa yuko nk'abanyarwanda kizira kikaziririzwa kuba igikoresho cy'imigambi mibi y'abantu bashaka kugira nabi u Rwanda ndetse n'abanyarwanda hanyuma asoje atubwira yuko kuba umunyarwanda mwiza ndi umunyarwanda itwibutsa yuko tutagomba kugira ingengabitekerezo ya jenoside tutagomba kugira urwango hanyuma tukirinda no kubitoza abakibyiruka numva nahiniraho urakoze arakoze cyane Madame Munezero Clarisse kutubwira
kutwibutsa ndi umunyarwanda mu magambo make ariko ni ikigamije akomoje ku nkingi eshatu ndi umunyarwanda yubakiyeho izo nkingi eshatu ndi umunyarwanda yubakiyeho arazitwibukije ati ni ukwiyumvamo ubunyarwanda hanyuma hakabamo indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda ariko hakabamo no komorana ibikomere by'amateka reka ngaruke kuri madame Arlette imwe mu nkingi zimakaza ubunyarwanda n'indangagaciro nyarwanda kugira ngo ndi umunyarwanda ive mu mvugo ibingiro igomba kugaragarira mu mibereho ya buri munsi ariko ibyo harugo tubivuga kuba cyoka tubivuga gusa mu magambo ariko nkuko mubizi kubyirukira mu Rwanda Rwanda rwa nyuma ya genocide yakorewe abatutsi ntabwo byari byoroshye hari byagiye bitega urubyiruko ubushakashatsi bwakozwe na Unity Club mu mwaka ushize bwagaragaje imiterere y'ibikomere mu rubyiruko uri mu byiciro binyuranye bijyanye n'amateka igihugu cyacu cyanyuzemo indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda bitorezwa mu muryango uru rubyiruko tuvuga akenshi usanga nta miryango bafite n'abawufite ugasangura cagase wabuna cagase uhari ariko ukabona komeretse ariko amahirwe ko dufite igihugu ari nayo mpamvu uyu munsi tuvuga ndi umunyarwanda igaragaramo izo ndangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda Arlette ndagira ngo ugerageza guhuza izo mbogamizi mvuze haruguru muri izo nkingi eshatu za ndi umunyarwanda ku buryo byafasha urubyiruko kwiyubakamo ubudaheranwa no kwimika ubunyarwanda nk'ikirezi urakoze Sylvie u Rwanda ni igihugu gifite amateka maremare kandi gifite umuco ukomeye ni umuco waranze ba sogokuru abakurambere ndetse wagiye ushingirwaho mu Rwanda ndetse no mu kurwagura ibyo byose ni indangagaciro bashingiyeho cyane cyane yo gukunda igihugu ariko cyane cyane ni y'ubumwe kuko iyo bataba bari bashize hamwe bafite indangagaciro zimwe bafite umurongo umwe bagenderamo nta vangura ngira ngo ntacyo bari kugeraho gituma u Rwanda rushobora kwiyubaka kubaho nkuko byari biri ariko nanone ubwo bunyarwanda bwabarangaga bwaje gukomwa mu nkokora n'umuzo w'abakoloni ngira ngo mu bihangano twabyumvise Odile yabise muri rutuku ariko izandangagaciro bagenderagaho bwa bumwe buza kuvaho aho bazinyuzaga bazitoza abanyarwanda bazitoza urubyiruko kugira ngo bazikurane zibarange bubake igihugu bashire hamwe zose ziza kuvaho ndetse n'uburyo babinyuzaga aho babinyuzaga yaba mu matorero yaba mu muryango yaba n'ibindi bikorwa nk'umuganda byatumaga abanyarwanda bagira izo mbaraga zo guhuza zo kuba umwe biza gucika u Rwanda rurorekwa ndetse n'amacakubiri arimikwa bigeraho u Rwanda kuko amacakubiri atuma rugera kuri genocide abakwicana ibyo byose urubyiruko rwabigizemo ruhare hari urubyiruko nanone rwabigizeho ingaruka zabaye kuri urwo rubyiruko bituma habaho nanone ibyo mwari mumaze kuvuga za mbogamizi zigiye zihari zatumye umuryango utongera kubaho ariko nanone izo ngaruka zikomeza gukura bigenda bigaragara aho umuryango wataye inshingano utabasha kongera gutoza za ndangagaciro gutoza wa muco cya gicumbi cy'umuco koko nticyongera gukura ariko tuzi ko u Rwanda rwongeye kwiyubaka aho urubyiruko nanone rwongeye kugira imbaraga rwongeye kubaka igihugu rurangajwe imbere nyakubahwa Perezida wa Repubulika nanone za ndangagaciro zongera kwimika tugaruka ku isoko aho u Rwanda muri iki gihe nanone rushize imbere wa muco rushize imbere rwa bunyarwanda rushize imbere yandi umunyarwanda tuvuga uyu munsi
aho zandangagaciro nanone tugomba kuzishingiraho twongera kwiyubaka twongera gutsinda icyo cyose cyatumye dutandukana nanone ndagaruka kuri zandangagaciro zituma urubyiruko rukomeza kwiyumvamo yanshingano yo kumva kwiyumvamo ubunyarwanda gukunda igihugu kumva ko batagomba kugamburuzwa n'ibihe kumva ko batagomba guheranwa nayo nanone ni yandangagaciro tugomba gushingiraho twubaka igihugu twiyumvamo bwa bunyarwanda nduvuga ngo ibyo byose barimo izo mbogamizi tubona nta kindi cyazikuraho n'izandangagaciro zigomba kugaranga kwa rubyiruko kwa gukunda igihugu twakomeje kubigarukaho bwa bumwe nanone hari ubupfura ubwanga mugayo kwanga icyo cyose gituma ugamburuzwa kwanga icyo cyose gituma uteshuka kuri cya gihugu cyawe uhemukira mugenzi wawe cyangwa mwene gihugu mugenzi wawe ibyo byose ni ndagagaciro zikwiye kudukura zikwiye gutuma zimbogamizi zimuka zikavaho nta kindi ni ndi umunyarwanda idufasha iba nk'umuyoboro unyuzwamo izo ndangagaciro zituma u Rwanda rwongera kwiyubaka ariko nanone bigizwemo uruhare na rwa rubyiruko ndangagaciro rero zidusaba guhaguruka zikaturanga koko tukazigenderamo koko ni kwa gukunda igihugu ni bwa bumwe ni bwa bupfura ariko nanone na wa murimo nuhesha agaciro rwa rubyiruko wa murimo nuhesha agaciro igihugu iyo ufite umurimo ubutewe ishema cyo kubaho utewe ishema bitera ishema igihugu cyawe ibi rero ni ndagagaciro rero ni zimwe zidufasha kugira ngo dushobore gukuraho zambogamizi ubwo rero bivuze ko ndagagaciro ni ishingiro ry'ubunyarwanda ni ishingiro koko ryo gukuraho bya bindi byose bituma tudatera imbere nk'igihugu bituma tudagira igihugu gitengamaye murakoze urakoze Arete atubwiye ko indangagaciro tuvana muri ndi umunyarwanda ari wo muti wo muri bikomere by'urubyiruko nange ndahamanya nawe muri experience tumaze iminsi tuvana mu rubyiruko rumwe umwana w'umukobwa yahuye na mugenzi we aramubwira ati mbwira amakuru y'iwacu ese burya abantu bapfaga bimeze gute ngo aramubwira ati rega jyewe ntabwo ndi umunyarwanda jyewe navuye i Burundi urumva iyo umuntu avuga gutyo niba yihakanye ubunyarwanda muri ya nkingi imwe ya ndi umunyarwanda ivuga ngo ubunyarwanda Rwandan spirit ubwo ni indagagaciro z'ubunyarwanda ntazo abagifite kandi ibyo byose biba biherekejwe n'ibikomere ubwo rero arakoze Arete hatubwiye ko komora ibyo bikomere biva muri za ndangagaciro tuvana muri ndi umunyarwanda icyakurikiyeho nuko mugenzi we bavuganaga yamuganirije ndetse bagahuza ubu akaba nawe ari umutoza wa ndi umunyarwanda murumva rero ko umuti tuwufite nyakubahwa afande twariho tuvuga urubyiruko rwagizweho ingaruka na jenoside yakorewe abatutsi kandi rero niyo turebye mu mateka dusanga nabo barakoze jenoside ariko jenoside tuvuga nayo yahagaritswe n'urubyiruko iyo turebye igitekere ndi umunyarwanda tukabona igisobanuro cya ndi umunyarwanda dusanga gifitanye isano n'indangagaciro zaranze urugamba rwo kubohora igihugu igitekerezo ngenga cy'urugamba rwo kubohora igihugu
cyo kubohora urwanda no kuruteza imbere mubona hakorwa iki ngurugero rwiza rwo gukunda igihugu no kukitangira rugaragarira mu ngabo z'igihugu rufasha urubyiruko ruri mu buzima busanzwe sinzi niba mwamvise neza ikibazo murakoze muyobozi w'ikiganiro nakumvise nagira ngo kandi mbanze ngushimire nshimira n'abayobozi bose baranga nshimira nanone na n'ubuyobozi bwa Unity Club bwo bwateguye uno munsi cyangwa se n'ibikorwa byose igihe byahereye abantu uyu munsi twaje muri kino gikorwa nyine cyo gusoza urugendo ndabashimira cyane murakoze nagira ngo rero byukuri guhuza kira kiganiro cyanjye kirashingira cyane ku mutekano kuko ari ikiganiro cya mbere twumvise ndetse na n'urubyiruko muvugo ndetse n'indirimbo batubwiye nkuko nabagenzi banjye babigaragaje biraza kunyorohera cyane kuvuga uruhare rwa ndu munyarwanda mu rwego rwo kubumbatira umutekano ntabwo muri make umutekano wabaho ndu munyarwanda itagezweho ariko nkuko nabagenzi banjye babivuze ikintu gishingiweho cyane ni indangagaciro ndetse na kirazira za kinyarwanda sindibuzi rondore kuba azivuze najya mvugamo zimwe ntabwo udakunze igihugu nta mutekano wageraho gukunda igihugu birimo ikintu kijyanye no kwitanga kwitanga cyane ndetse ukagera n'ahantu ushobora no guhara amagara yawe ibyo rero nk'uko babivuze hari urubyiruko rwabigizemo uruhare rwabigaragaje mu gihe cyo guhagarika jenoside ndetse barwanya urundi rubyiruko rwari rwaratojwe nabi na leta zabanjirije iyacu ukuvuga ngo batojwe amacakubiri urubyiruko rwatojwe amacakubiri babatoza kutiyumvamo ubunyarwanda barabatandukanya babereka amoko babereka ko batari bamwe icyo gihe iyo bigenze bityo iyo umuntu atibonamo undi ubwo bivuze ngo n'ibikorwa byose bizaba bishingiye ku ivangura azaba afite uwo yibonamo kurusha undi ubwo bite bitera umutekano muke ntabwo bazaharanira inyungu zimwe kubera ko habayemo kuvangura ubwoko runaka ko rugomba kuba wenda ruruta urundi ibyo rero mu rwego rw'umutekano ntabwo mwabigeraho mwiciyemo ibice mwabivuze ndasa nk'aho ari ukugira ngo nsindagire mu byagiye bivugwa ariko nta mutekano wagerwaho habayemo kutaba umwe ibyo rero nkurikije n'ikibazo umuyobozi w'ikiganiro ambajije ati hakorwa iki kugira ngo
uru rubyiruko rushobore kuba rwatera mu kirenge cyanyu nabyo nanone basanga aho babikomojeho ababanjirije nuko hagomba gukomeza ibiganiro ndetse binyuze mu unit clubs binyuze mu matorero y'igihugu binyuze mu marero bigize mu nzego zibanze hose gukomeza kubikora kubiha ingufu cyane ariko kuko igihe bidakozwe igihe bitimakajwe ntabwo by'ukuri uwo mutekano wagerwaho nibimenywa n'abake bitageze kuri bose ntabwo uwo mutekano wagerwaho twasa nkaho nanone dusubiye muri bya bindi twavuyemo gusa icyo navuga nuko kugeza ubu aho umutekano wacu ugeze hashingiye ku byo twaciyemo ndetse ni unity club kuva hiziye nibindi bikorwa byagiye bikorwa ni ibintu bigaragaza yuko hadakenewe n'ingufu nyinshi cyane zirenze usibye gukomeza guharanira no kubyimakaza umutekano wageragejwe kugerwaho hashingiye ku bikeya byakozwe byandu munyarwanda none ubu ngubu nibura hari ingufu nyinshi zafatanyabikorwa mu gihugu hose bagerageza kuzana initiatives nk'izi ngizi zandu munyarwanda kugira ngo abanyarwanda bakomeze ubumwe babumbatira ubumwe ndetse nibamara kubumbatira nta mutekano muke uzabaho umva rero nabamenyereho ngaho murakoze arakoze cyane arakoze cyane Lieutenant Colonel Frank ati nta mutekano wabaho hatari ubumwe kandi ubumwe nibwo dukomora muri ndu munyarwanda reka ngaruke kuri mino umwe mu myaka itatu ishize yivujwe ko ndu munyarwanda itaba gahunda ndu munyarwanda yatangiye bavuga ko ari gahunda ya ndu munyarwanda iyo haje gahunda ibifite igihe itangirira ibifite n'igihe irangirira ariko byaragaragaye ko ndu munyarwanda atari gahunda ndu munyarwanda n'ubuzima ndu munyarwanda n'urugendo tugikomeza ni igitekerezo ngenga cy'ukubaho kwacu n'abacu uyu munsi n'ejo hazaza ikaba n'umuco ukwiye kuranga buri munyarwanda mu buzima bwe bwa buri munsi mu mitekerereze bikaranga imikorere ye ahari hose bigatura mu mutima we ni urugendo rero n'ubuzima ndagira ngo nyakubahwa PS mumbwire uyu munsi nka ministeri bifite mu nshingano murabona urwo rugendo rugezehe ndetse uhite unasubiza n'ikindi urwo rugendo aho rugeze noneho n'ingamba zihari kugira ngo bikomeze ingamba ministeri ifite zo kwigisha ndu munyarwanda kugira ngo ikomeze kuba umurage wimakazwa n'abanyarwanda bose ariko cyane cyane turavuga urubyiruko urakoze Sylvie navuga yuko iyo urebye ibimaze kugerwaho mu kuva ndu munyarwanda yatangira kugeza uyu munsi wavuga yuko urugeze ahantu heza ntabwo yababeshye turimo tuvuga ndu munyarwanda turimo twishimira urubyiruko rwacu rwatsinze mu marushanwa ya ndu munyarwanda nabyo bigaragaza yuko urugendo rwa ndu munyarwanda rugeze ahashimishije mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri komisiyo yahozeho ishinzwe ubumwe bw'ubwiyunge yakoze ubushakashatsi kugira ngo irebe uruhare rwa ndu munyarwanda muri gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge by'abanyarwanda
imibare rero yagaragajwe n'ubwo bushakashatsi yagaragaje yuko 98 by'abari babashijwe bagaragaje yuko ndi umunyarwanda yafashije abanyarwanda kugera ku mwe n'ubwiyunge. Iyo urebye kandi iryo suzuma ryakozwe muri uwo mwaka usanga nibura 88% by'abanyarwanda baragize uruhare muri gahunda ya ndi umunyarwanda. Ndi umunyarwanda rero ni umuti mwiza, ni intambwe yafashije abanyarwanda komorana ibikomere byaturutse ku mateka yacu, ariko nanone navuga yuko n'urugendo rugikomeje. Ni urugendo rugikomeje kuko ibiganiro birakenewe mu nzego zose. Navuga yuko dufite abafatanyabikorwa benshi badufasha. Navuga nko ku rwego rw'igihugu hari Unity Club ifasha mu gukora ibiganiro bya ndi umunyarwanda mu bayobozi. Mu nzego z'imirimo ya leta ndi umunyarwanda naho iraganirwa, abantu bagahura bakagirana ibiganiro, bakaganira ku mateka yabo. Ariko navuga yuko hari aho dukwiriye kongeramo imbaraga. Nubwo urugendo navuga ko rushimishije, ariko hari aho hakwiye kongerwamo imbaraga, cyane cyane ku bijyanye n'ibiganiro bya ndi umunyarwanda. Navuga mu nzego z'imirimo ya leta ndetse no mu nzego z'abikorera no ku nzego, navuga ku rwego rw'akarere naho ibiganiro bya ndi umunyarwanda biratangwa. Ariko nabwo haracyakenewe yuko abantu bongeramo imbaraga. Iyo rero urebye iyo turebye icyiciro cy'urubyiruko, cyane cyane ko ari narwo rwaduhurije ahangaha uyu munsi, usanga ndi umunyarwanda iraganirwa mu byiciro by'urubyiruko, cyane cyane mu mashuri, amashuri abanza, amashuri makuru ndetse na za kaminuza. Ariko tukabihuza cyane na gahunda z'itorero. Numva ngo ndi umunyarwanda ni igitekerezo, ariko noneho itorero navuga yuko ni umuyoboro. Ni uvuga ngo itorero rifasha cyane muri gahunda ya ndi umunyarwanda, kuko niyo urebye mu mateka y'u Rwanda mbere y'abakoloni, usanga itorero ryari irerero aho abanyarwanda bahuraga bakiga indangagaciro na kirazira z'umuco nyarwanda. Hari ibikorwa byinshi rero dukora nka minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu. Aha ngaha twibanda cyane cyane ku rubyiruko, tugira gahunda z'itorero zitandukanye zihuza urubyiruko, urubyiruko rw'u Rwanda. Tugira navuga ngo ni imitwe y'intore itandukanye. Hari umutwe w'intore twita Inkomezabigwi. Inkomezabigwi ni itorero rihuza urubyiruko rurangije amashuri yisumbuye. Tukagira itorero twita Intagamburuzwa, ni itorero rihuza abanyeshuri biga muri kaminuza. Tukagira itorero ry'Indangamirwa, Indangamirwa rihuza urubyiruko rwiga mu mahanga amateka yihariye, cyane cyane urubyiruko rufite ibikomere bigaragara bituruka kuri Jenoside yakorewe Abatutsi, harimo urubyiruko rufite ababyeyi barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, abafite ababyeyi babigizemo uruhare ndetse n'abavuye mu mashyamba ya Kongo n'abandi. Ku rwego rwa minisiteri rero dufite ingamba zitandukanye zirimo gukomeza ibikorwa byahoze bikorwa n'ibigo byahurijwe muri minisiteri. Aha ngaha ndashaka kwibutsa yuko minisiteri imwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu ni minisiteri yagiyeho, ariko
ihabwa inshingano zo gukomeza ikivi cyari cyaratangiwe na komisiyo yahoze ari y'umwe n'ubwiyunge komisiyo yo kurwanya genocide komisiyo y'itorero ndetse n'ikigo cyahoze ari FARC turateganya rero gukomeza ibikorwa bitandukanye by'itorero mu nzego zose zitandukanye cyane cyane twibanda kuri bya byiciro twavuze bikeneye yuko twongeramo imbaraga ku bijyanye na Ndi Umunyarwanda aho turimo twifuza yuko nibura buri rwego rwa leta rwagira ku buryo buhoraho umwanya wo kugira ngo bazajye baganira kuri Ndi Umunyarwanda nubwo ngo Ndi Umunyarwanda ikaba ikinjira mu buzima bwabo busanzwe kuko niba turimo tuvuga indangagaciro z'umunyarwanda ni indangagaciro n'ubundi dushobora gushingiraho kugira ngo koko inzego z'imirimo zibone na abakozi beza kandi abakozi bitangira umurimo turateganya kandi gukomeza gushyira imbaraga mu matorero atandukanye ayaba amatorero agenewe abantu bakuru ndetse n'amatorero agenewe urubyiruko hari gahunda y'itorero mu mashuri abanza nayisumbuye yatangiye mu mwaka w'2014 afasha mu kugira ngo tugire abanyeshuri koko bazamuka bafite indangagaciro z'ubunyarwanda n'uruhare rero rw'urubyiruko kumenya ngo ubwo bukungu bw'igihugu byo abakuru bacu baduteganyirije natwe turabibungabunze indi ngingo ya gatatu n'umutekano w'ubuzima health security health security ni ibijyanye n'ubuzima ubuyobozi bwacu ntagiye buhema murabizi hariho mutuelle de santé na mutuelle hariho ubuvuzi muri rusange ku baturage urubyiruko mugomba kubimenya ko tugomba kubiharanira muri Ndi Umunyarwanda igihe Ndi Umunyarwanda itagezweho ntabwo ibyo bintu dushobora kubigeraho ingingo ya kane ni umutekano w'ibidukikije cyangwa environmental security ibidukikije nanone murabiza aho bigeze uruhare rwa leta yacu rw'ubuyobozi bwacu aho bigeze nahashimishije hakeneye rero kubisigasira ni mwebwe bayobozi b'ejo hazaza mugomba kurwanya no gushyigikira ibyangiza ibidukikije icya kane ni umutekano bwite cyangwa icyo nakwita personal security umutekano w'umuntu urubyiruko rugomba kubimenya ni kwa kundi ugomba kuba ijisho rya mugenzi wawe aho umuntu wese uhohoterwa niba ari ihohoterwa ry'abana niba ari ihohoterwa ryo mu ngo niba ari ihohoterwa ry'umubiri cyangwa mu kazi ibyo byose muzi ukuntu leta yacu idahwema kubi gushyiraho ingamba zirwanya izo gahunda ibyo bintu bibi ni urugero rero rwiza muri Ndi Umunyarwanda urubyiruko rwacu rugomba kureberaho bugashyigikirwa indi ngingo ni ya community security ubwo ni umutekano w'abaturage muri rusange uko babayeho yigeze kubaza DG wa REB aho yamubazaga ati se amateka mu mashuri mwigisha mute hari imfashanyigisho ndetse aza no kuvuga ati
ese mu miryango he bite ko mu ishuri twumvise yuko amateka yigishwa neza kandi hari n'imfashanyigisho ese mu babyeyi ho bimeze bite nagize igitekerezo nubwo wenda byaba bikorwa ariko ko twasaba ko bishyirwamo ingufu za ministeri zibishinzwe nka ministeri y'ubuzima ministeri y'umuryango n'ibigo bigiye bizishamikiraho ko hashyirwa imbaraga mu kwigisha ababyeyi kumenya imyaka umwana atangirwa kubwirirwaho topics zimwe na zimwe ziri delicate hari nk'ikijyanye na genocide yakorewe abatutsi ndetse hari n'ibindi bijyanye n'imibonano mpuzabitsina ababyeyi ntibakunda kumenya the right time yo kuvugisha abana ku bibazo bijyanye nk'ibyo bitoroshye gusobanura habayeho ubukangurambaga no kwigisha ku maradiyo bihoraho ababyeyi bakajya bamenya ngo ku myaka runaka ushobora gutangira kubwira umwana ku ngingo izi n'izi byafasha ko ababyeyi benshi ntago babizi murakoze ndi Ntore Nsanzimana umuhungu wa Bineza umwuzukuru akanyanzige kanyirindoke kamurima kangwabije nkabarusezanira gutabara mu zimbere mu ntore zinaganzwe ndi inkotanyi y'amarere ndi umunyeshuri muri kaminuza irukara ntangiye mbashimira Unit Club mwakoze ikintu gikomeye cyane ibi byatangiye ndi ku rugerero rucingando baranganirije nza kumenya umunyarwanda icyari cyo naje kugira ikintu cyo kumva mfitiye umwenda ukomeye igihugu cy'u Rwanda narebye mu bintu nari nshoboye ndashaka wenda kubwira ufite umuco mu nshingano ze ngiye kuko nigaga ikinyarwanda icyongereza no kubyigisha nashatse kumva yuko ndi umunyarwanda ntangirira kubyiwacu kugira ngo numve hari umwenda nshobora kuba nakwishyura u Rwanda kugira ngo numve yuko nanjye hari uruhare rwanjye nshyizeho naje gukora ubusesenguzi bwimbitse ku rurimi rw'ikinyarwanda mpera mu bisigo nyarwanda nza no kubishishikariza bagenzi banjye nza kujya ku mazina y'inka nza kuba umusangiza w'amagambo mu bukwe nkajya mbikora kuko wambaye ikirezo atamenya ko kera bakambwira yuko mbirimo neza naje kugira amahirwe kaminuza narisoje ngiye kujya mu burezi ubu ngubu ndimo kwimenyereza umwuga wo kurera ariko nagira ngo aho naringereje ababishinzwe niba bishoboka nari narabuze ukuntu nabegera muzaribeho ngereje nimusanga ni mu nzira mwankorera mu ngata ku buryo wenda mwambyaza umusaruro kuko nzi yuko hari ibyo nageraho mu kwishima murakoze kirezo byatanzwe murakoze cyane nitwa Iradukunda Diane umunyeshuri muri kaminuza Gatolika y'u Rwanda mu kiganiro mwaduhaye mwatwibukije ko ndi umunyarwanda atari gahunda nk'izindi gahunda nka gahunda ya VUP ya Girinka kuko zo zigira igihe zitangirira n'igihe zirangirira ahubwo mutubwira ko ndi umunyarwanda ari ubuzima tugomba kuba nk'abanyarwanda kandi ari urugendo rugikomeje ikibazo mfite rero iyo turi kuvuga kuri ndi umunyarwanda dukunda gukoresha iryo jambo gahunda ndi umunyarwanda ntago kwinjizamo ko ari ubuzima tugomba kubaho nk'abanyarwanda ntago biri kuzamo neza nabazaga ni se nta buryo nyine iryo jambo gahunda ndi umunyarwanda ryasimbuzwa hakinjizwamo irijyanye nuko tugomba kumva ko ari ubuzima tugomba kubaho nk'abanyarwanda kuko iyo tubikoresheje nka gahunda nyine bikomeza kuba gahunda kwa kumva ko ari ubuzima tugomba kubaho nk'abanyarwanda ntitubyumve neza ikindi kibazo cya kabiri urubyiruko turiho kuri ubu akenshi nago twashoboye kubona amateka mabi yaranze igihugu cyacu cy'u Rwanda kuko abenshi twagiye tuvuka nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi ugasanga nta makuru ahagije cyangwa afatika cyangwa nyakuri dufite kuri ayo mateka yaranze igihugu n'ababyeyi bacu bamwe ugasanga barayihunza abandi ntibashaka kubivuga uko biri ese buriya nta kuntu ababyeyi bashyirirwaho urubuga rwo kuganirizwa ku buryo bajya babwira urubyiruko twebwe tutabashije kwibonera ayo mateka yaranze igihugu bakababwiza ukuri ndetse bakanababwira ibyabaye uko byari bimeze murakoze cyane murakoze nanjye nitwa Abayisenga Rebecca ndi umunyeshuri wa Inirake mu by'ukuri
ndashimira cyane abantu batekereje kuri ndi umunyarwanda. Ndi umunyarwanda narayumvaga nkumva ni byiza ariko aho bashyiriyeho ko twayivugaho mu byukuri nabonye ari ikintu gikomeye yihishemo ibintu byinshi byiza hakubiyemo ibintu byiza bitangaje ku buryo umuntu wamaze kuyumva neza arimo umunyarwanda mwiza arimo umuntu mwiza ku isi hose nagize icyifuzo giteye gutya ndavuga se nta kuntu ho mu mashuri abanza muyisumbuye no muri za kaminuza ndi umunyarwanda yajyaho akaba nk'isomo nkuko twiga geography no mu kizame cya leta bakajya bayibaza kuko nanone kwigisha ni uguhozaho umunyeshuri akabazi ko mu kizame cya leta azakora isomo bita ndi umunyarwanda kuko nabonye yihishemo ibintu byinshi kandi byiza bitangaje ikindi nk'ahantu hahurira abantu benshi nko mu nsengero hakabaho nk'umunsi runaka mu kwezi hakigishwa ndi umunyarwanda kuko buriya kenshi ikintu kivugiwe mu nsengero abantu benshi ntekereza ko nk'abanyarwanda nka 98% bagiraho basengera ntekereza ko nabyo byatuma byumva n'abantu benshi bakamenya ndi umunyarwanda neza bakayisobanukirwa murakoze cyane murakoze nshimiye abamvuganiye ntago nakurenganye nitwa Nibamureka Angelique niga muri kaminuza y'ubuhinzi n'ubworozi ishami rya Busogo mbere na mbere ndashimira abateguye iyi gahunda nkashimira n'abari bayifite mu mitima babonye umwanya wo kugaragaza amarangamutima yabo ntatinze igihe n'igitoya cyane nagira ngo ngaruke ku kibazo nibajije n'uyu munsi nakomeje kukibaza cyane hateganyirijwe iki urubyiruko rutaba mu mashuri kuko numvise hari amatorero y'abakozi ba leta amatorero y'aba muri kaminuza amatorero y'aba muri primeri amatorero ahuza bafite ibikomere ariko hari urubyiruko mbona rumeze nk'icyuho wa mwanzi ajya turasiramo akabashora mu mitwe y'iterabwoba kuko badafite ubumenyi nta na gahunda zibateganyirijwe njye niko mbibona nimba bivuze nabi mumbabarire kuko bamwe barize bacikiza amashuri abandi ntibagiriwe amahirwe yo kwiga naho bari hanze nta makuru afatika mu by'ukuri yatuma babona ko iriya mitwe y'iterabwoba iri munsi cyane y'u Rwanda cyangwa ngo babone ibyiza bya ndi umunyarwanda ubwo ndashe ku ntego bamwe babarizwa na bakarani abandi bakora udushinga duciriritse iyo umuhaye amafaranga kumujyana muri iriya mitwe biramworohera cyane ko ababona nta kindi kintu cyatuma atayijyamo mu mutima we nta ndi umunyarwanda irimo n'ubuzima arimo buramushaririye biba byoroshye ibyo mbibona nk'icyuho ababishinzwe baradusubiza ikindi tujya tubona ibinyamakuru byamamaza inkuru zabo abahanzi ku giti cyabo bamamaza inkuru zabo n'ibigo bikomeye bipublisha ibitabo byabo ariko mu Rwanda ntabwo tugira iyamamaza ry'ibitabo bivuga ku mateka yacu sinzi nimba ari njye wasigaye mu iterambere nkaba ntarabibonye ariko ndi no gukora igihangano cyanjye nanjye kubonaho nkura reference byarangoye nkaba nasabaga inzego zibishinzwe ko badushyiraho nk'uburyo bwo kwamamaza ibitabo bivuga ku mateka yacu ku buryo n'umuntu azajya bibona bitagoranye atari muri library kuko ibintu byose biri online muri iyi minsi ikindi nk'urubyiruko turabizeza ubufatanye ntabwo turi bo gusubiza intambwe mwateye inyuma turahari n'ubushake n'ubushobozi ngo dufatanye kubaka u Rwanda twifuza murakoze barakoze icyo bavuga ku byatanzwe ibitekerezo murakoze arakoze abakozi batanze ibitekerezo n'inyunganizi kuri iki kiganiro tumaze guhabwa mpereye kuri Eric Shyaka wo muri Iseka yabazaga ati se guhuza
ikibazo cyo guhuza iyo kamana na politiki cyane cyane muri muri yindi umunyarwanda turimo n'amateka yacu n'ubumwe wenda PS nagisubiza araza no kuvuga ku cya Angelique ati oya abayisenga nawe bavuze ati buriya musengero hari byakorwa ndu umunyarwanda ikavugwa nkuko tubizi koko insengero n'imyemerere bifite imbaraga kurusha ibindi byose nyako wa PS wagira icyo bivuga urakoze Sylvie Eric yaduhaye navuga ngo ni umukoro asa nkaho yaduhaye ariko iyo urebye u Rwanda ukareba uko twiyubatse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi ntekereza yuko ubwabyo hari ugeze kuvuga kare ngo u Rwanda ni igitabo umuntu asoma akabutakirangiza ubu ngubu rero aho tugeze ngira ngo natwe amasaraduha barimo baza kudusura basura u Rwanda kugira ngo barebe uburyo twabashije kwiyubaka nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi uburyo abanyarwanda bongeye kubana navuga yuko n'ubuhamya burimo buha ibihugu byinshi cyane cyane ibihugu bigira ibibazo by'intambara kugira ngo baze batwigireho ni ukuvuga rero u Rwanda rurasurwa rwose abantu bakaza kutwigiraho navuga ko mu mezi makeya ministeri yacu imaze iminsi igiyeho tumaze kubona abantu benshi cyane bifuza kuza kugira ngo bigire ku bumwe bw'abanyarwanda ku kijyanye no kuvuga ngo Kiliziya Gatolika gira ngo hari ahangaha navuga yuko ntabwo ndi umuhanga wo kugira ngo tumenye uko abatagatifu babaho ariko mu minsi yashize ngira ngo hari u Rwanda ruri mu ntambwe nziza yo kubona abantu bajya kuba abatagatifu Rugamba n'umugore we Da Froze ngira ngo ari ku bungubu bari mu rugendo rwo kuba baba batagatifu ngira ngo rero ni Rugamba ngira ngo ni urugendo narwo rurerure ariko nizera yuko mu minsi iri imbere nitubona abatagatifu wenda hazaboneka n'abandi ku bijyanye n'ibyo Diane yavuze ati se kuki ni Diane cyangwa ni Rebecca sinzi hari wabajije ngo kuki andi munyarwanda itigishwa mu nsengero ahangaha naho navuga yuko insengero n'amadini ni abafatanyabikorwa ba leta ndetse bafasha cyane muri gahunda z'isanamitima ngira ngo hari abantu bashobora kuzicara bakaganira bakareba niba koko ndi umunyarwanda ishobora kwigishwa ariko ahangaha ntabwo nakwicara mvuge ngo tujye kubitangira cyangwa tujye kubitangiza kuko n'urugendo cyangwa ntekereza yuko inzego zitandukanye zazicara zikabiganiraho Angelique bashe umwanya nahita musubiza ibibazo byiza yabajije kimwe kijyanye n'urubyiruko rutiga ngira ngo mu kanya twatirimo tukivuganaho na Minister Marie Solange urubyiruko rutiga koko nta hantu ruri nubwo ngo dufite gahunda za ndi umunyarwanda igitekerezo cya ndi umunyarwanda nongeye ngaruka kuri gahunda kandi batukusoye ko tugomba kuyiga ndi umunyarwanda iraganirizwa ibintu bitandukanye by'abanyarwanda ariko n'urubyiruko cyane cyane tukabicisha mu itorero ubu ngubu rero turimo turashaka gushyiraho uburyo bwo kugira ngo n'urubyiruko rutiga narwo ruzajye rubona ahantu rwicara ngo ruganire kuri gahunda kuri ndi umunyarwanda
twari dusanzwe dufite ibiganiro bitangwa ku rwego rw'umudugudu rukitabirwa n'abantu benshi barimo n'urubyiruko rutiga ariko mu isesengura ry'uburyo ndumunyarwanda ikora ni byiza yuko ibyiciro bitandukanywa mu gihe cyo kuganira abakuru bagatandukanywa n'abatoya vuze yuko ndumunyarwanda ikorerwa ku rwego rw'umudugudu muri ntabwo ifasha cyane urubyiruko rutiga niyo mpamvu nka ministeri turimo duteganya uburyo twashyiraho forum urubyiruko rutiga narwo rushobora kuzajya ruhura rukabona umwanya wo kuganira ku mateka y'u Rwanda ndetse no kwiga ku ndangagaciro na kirazira z'Ubunyarwanda. Hari ikindi kibazo yabajije ku bijyanye n'ibihangano. Ni byiza koko ibihangano birahari, hari amazu atandukanye abantu bashobora gucishamo ibihangano byabo, byaba ibitabo cyangwa se za website. Ariko nagira ngo niba nibagiwe izina rye pardon umuntu waduhaye ikiganiro umwana w'umukobwa waduhaye ikiganiro kare Antoinette pardon Antoinette yavuze ngo igihe kirageze cy'uko urubyiruko rwishakamo ibisubizo niyo ngo umuntu ufite igihangano cye cyiza natera imbere atera intambwe arebe uburyo bwose bushoboka igihangano cye ashobora kukimenyekanisha kuko n'umusanzu mwiza wo gufasha urubyiruko bagenzi be ndetse natwe twese muri rusange kumenya koko ndi umunyarwanda ndetse no kwiga indangagaciro z'ubunyarwanda. Murakoze. Murakoze PS. Hari François wa UR Busogo yashimaga ko aya marushanwa DG wa REB yashyigikiye ko yagezwa no mu mashuri y'uburezi bw'ibanze hanyuma ikindi yavuzeho ni kubaka ubushobozi bw'abanyeshuri bafite amaclub muri za kaminuza yashishikarizaga ibigo by'amashuri kubafasha kandi ndumva bari hano babyumvise kandi ni recommendation izatangwa. Ikindi Emiri wo muri IPRC yavugaga ikibazo cyari cyabajijwe muri session ya mbere aho yavugaga ati hari topic ziba zijyanye n'imyaka runaka ariko icyo ngira ngo PS nacyo yakitu ku kibazo Emile yagize ku bijyanye n'imyaka ababyeyi bakwiye kuzajya batangira kuganirizaho abana babo kuri za topics zitandukanye mu rwego rwo kugira ngo dufashe abantu kuganira kuri ndi umunyarwanda turimo turategura imfashanyigisho ndetse n'iyobora biganiro yita ku cyiciro cy'abaganirizwa ndetse n'imyaka yabo. Niyo urebye muri gahunda itorero usanga nabwo tugenda dushyira abantu mu byiciro abo twita ibirezi ingimbi kugenda uzamura kugira ngo n'ubutumwa bahabwa bujye koko buba butandukanye bushingiye no ku myaka yabo na n'uburyo bashobora kumva message umuntu aba yabageneye. Murakoze. Murakoze PS. Hanyuma Sanzimana wo muri UR Rukara yavuze ko hari umusanzu yatanze guteza imbere ururimi
niko wa minister muco sinzi ko hari cyo murakoze cyane sinzi niba ngira ngo nahagarara kugira ngo tumubone ngira ngo niriya ntore yabivuze murakoze cyane nagira ngo mbashimire kandi mbiseguye ko kuba naje nyererewe banyamuryango wa Unity Club namwe rubyiruko muri hano nagira ngo mbashimire ibitekerezo byiza ariko mwatanze najya mwihamashye murasobanutse muratanga icyizere ubutaha nimwe muzajya mutanga ibiganiro byose ko nabonye mubishoboye kandi ntibigarukire hano muri sale turimo ahubwo mukomeze no mu mashuri yanyu mushireho za clubs utanga ibyo biganiro kuko mufite amakuru menshi cyane inyunganizi mwakenera mwayibona ari ku Unity Club cyangwa no kwego rwa ministeri shimira baduhaye ibiganiro numvaga hari umuvugizi wa ministeri hari ya leti yahoza abisobanura neza nangiye umunsi nashaka kuba umunyeshuri ngo mbatega amatwi nagira ngo mbashimire intore yatubwiye yuko afite rwose inganzo dushobora gushyigikira anavuga yuko hari ibyo yakoze ari ukuvuga amazina y'inka n'ibindi bitandukanye twabonye ko bimurimwo yatangiye anivuga ni byiza cyane ko rwose ashyigikiye umuco wacu turabishyigikiye rero dufite amafederasiyo duhuriramwo nk'abahanzi agera kuri arindwi imwe muri iyo muri izo federasiyo harimwo ijyanye cyane n'ubuvanganzo nibyo mwahoze muvuga twagira ngo rero rwose nyuma yaha muze guhura na madame Arlette muze kuganira mwumve ntabwo twumvise ubusabe cyangwa ibyifuzo nyirizina ariko turabishyigikiye muze guhura muganire munyemere nakomerezaho hari gahunda ngira ngo bahoze bavuga hari umujene hano wabajije sinumvise izina ninde Diane njya gununganire PS byagiye asobanura nibyo rwose Diane yatubwiye atari ku bundi ko ari ubuzima gahunda ndi umunyarwanda ari ubuzima bwacu kuki twongeraho gahunda yatangiye koko yitwa gahunda twese ni nka byo wakwita mu cyongereza nka oversight kuko biri no mu itegeko nshinga ko icyerekezo cy'igihugu cyacu ko ari ukubaka umwe bw'abanyarwanda bigaragarira no gushyiraho ibigo za ministeri zitandukanye zifite inshingano yo kubaka umwe bw'abanyarwanda bigaragarira no mu bikorwa dukora byose ari gahunda za leta zo kuvuga ngo nta muntu uzagira indangamuntu yanditseho umututsi muhutu umutwa iyo yose ni gahunda ni muri gahunda yose y'umuryango wa FPR yazaga kubohora igihugu no mu rugamba rwo kubohora igihugu ikintu cyiyongereho gusa muri izo gahunda z'umuryango wa FPR inkotanyi ari ukubaka umwe bw'abanyarwanda indi ngingo yiyongeyeho ni uguhangana jenoside yakorewe abatutsi kuko iyo yaje nyuma ntabwo yarimo mu mahame kuko nta wari uzi ko jenoside yabaho rero ntabwo ari gahunda ifite igihe irangirira ni ubuzima ngira ngo twabikuramo isomo Diana duhaye ko twabyita gahunda ya n'umunyarwanda ubuzima bwacu cyangwa gahunda ya buri munsi ikindi ngira ngo babajije bati ese twakuraho amakuru cyangwa se twashyiraho uburyo ababyeyi bakwigishwa ubunyarwanda tukabigira bya buri munsi bikaba ubuzima bwacu bwa buri munsi hari uburyo busanzwe cyangwa umuyoboro isanzwe tubiganiriramo ariko twakongeramo imbaraga ariko nk'amwe rubyiruko mamaze kumenya aya makuru yose mukaba mufite muzi no gukoresha ikoranabuhanga mukaba mwabona amakuru atandukanye dukoresheje ikoranabuhanga kuko ministeri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'ikigo cy'ishami cyo cyahozeho CNRG hari amakuru menshi cyane ajyanye n'amateka yacu dushobora kubona dukoresheje ikoranabuhanga ntabwo rero twabura hari ubushake kuko byose birashoboka mushobora kuyabona aya makuru yose twifuza ahubwo namwe mukadufasha mukaba abafasha myumvire kugira ngo duhindure imyumvire y'ababyeyi bacu mwe muri bato murabyumva nibwo buzima mubayeho ariko abandi bashobora kuba ari amateka banyuzemo bakaba bagisikiye cyangwa bakiri ahantu ariko ari twe mwe bato mushobora kubafasha kugira ngo batere intambwe bagire ku rundi rwego hari rero platforms zitandukanye nk'iyi iri hano uyu munsi twahuriye ariko iyi ni nko gusoza duhuriye hano dusoza
ariko tuzi ko twagiye muri kaminuza zitandukanye ibi byose twarabiganiriye aho twajyanye na Unity Club byari bishimishije uwo munsi wari umeze nk'umunsi w'umuco mu mashuri mwese mwaje mwabukereye mwambaye muvuga imivugo nyarwanda mugira ntibigarukire kuri uwo munsi twaje gukora amarushanwa ahubwo binakomeze no ku mashuri yanyu n'ama club mwashinga hari icyanyuma nagira ngo nsorezeho abayisenga yavuze ati ase nitwareye imiyoboro yo gukoresha amadini n'amatorero nibyo koko abona abafatanyabikorwa bakomeye cyane tuvuze rumwe mu rugo tukabwira abana makuru amwe ku mashuri tukavuga amwe iyo batashye muri community aho dutuye tukavuga bimwe mu musengero mu matorero tukaba tubiganira uwo muyoboro itandukanye itanga amakuru amwe ku buryo urubyiruko biborohera kugira ngo bumve amakuru kandi akwiye ndumva icyo gitekerezo ari cyiza kandi na gahunda zisanzwe zihari ubufatanye n'amatorero burahari kansoze ku cyanyuma ngira ngo hari mugenzi wacu watanze igitekerezo wavuze na nyuma ngira ngo ni ES wasabye cyangwa moderator wasabye ati hari umuntu wasabye ijambo amazina ntago nayumvise neza ariko numvise icyo yabajije yabajije ati ese urubyiruko rutari mu mashuri rwo ruzamenya gute iyi gahunda niba mubyibuka ndi umunyarwanda tuyishyira mu bikorwa kuko nabivuze ko biri muri gahunda ya muri politiki y'igihugu cyacu muri rusange dutangira kubishyira mu bikorwa mu 2013 twazengurutse igihugu cyose na Unity Club n'Imbuto Foundation na Art for Rwanda abahanzi twagendanye igihugu cyose ntago twagiye mu mashuri twasanze urwo rubyiruko aho rwari ruri hantu hatandukanye twabahurije ku midugudu yabo hamwe na hamwe ku murenge kugira ngo duhure na rwa rubyiruko utabona mu mashuri hakurikiraho gahunda yo kubashaka mu mashuri tuzenguruka amashuri yose na za kaminuza no mu bigo by'abihaye Imana birakomeza namwe batoza muri Unity Club mwakomeje mujya mu mashuri atandukanye ariko nabo bafite gahunda duteganya tujya dukora nubwo idahangije twakongera mu imbaraga hari itorero PS yahoze avugaho amatorero cyangwa imitwe y'intore itandukanye harimo inkomeza bigwi n'abandi yahoze avuga ariko inkomeza mihigo n'urubyiruko rw'u Rwanda rwose ahubwo iriya mitwe yose ishamikiye ku inkomeza mihigo ikomeza imihigo y'inkotanyi inkotanyi zabohoye igihugu inkotanyi rero bari bafite misiyo yo kubohora igihugu kugira ngo tugire igihugu twita icyacu nyuma yaho inkomeza mihigo mwebwe mwicaye aha mukomeza imihigo y'inkotanyi namwe mufite misiyo yo kubaka igihugu yo kubaka umunyarwanda yo kubaka ubumwe kugira ngo iterambere ryacu ntihazagende na rimwe dusubire inyuma ariko muri izo nkomeza mihigo hakaba harimo inkomeza bigwi bacyubaka ibigwi byabo barangije wa gatandatu bagiye kujya muri za kaminuza indangamirwa bagiye kujya mu mahanga indangamirwa bafite misiyo yo kubaka gushakira u Rwanda imbuto n'amaboko aho bagiye mu mahanga ni goodwill ambassadors b'u Rwanda intagamburuzwa babandi baza kaminuza mwebwe muri intagamburuzwa mu nkomeza mihigo ntimugamburuzwa n'ibibazo by'ibiyobyabwenge by'ibura ry'akazi ry'ibibazo bindi bitandukanye nimwe ahubwo mugomba kwishakamo ibisubizo nk'uko mugenzi wanyu Antoinette yahoze abivuga kugira ngo duhangane n'ibyo bibazo tubikemure noneho hakabaho n'urungano mu nkomeza mihigo urungano ni rwa rubyiruko rwahuye n'ibibazo bitandukanye nubwo buri munyarwanda wese afite igikomere muri aya mateka tuvuga ariko hari abana bacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi hari abana bavutse bafashwe ku ngufu muri Jenoside yakorewe Abatutsi ababyeyi babo barafashwe ku ngufu hari abana bafite ababyeyi babo bafunze hari urwo rungano mu gihugu no mu mahanga duhuza narwo bakaba ari urungano ariko mu nkomeza mihigo abo nabo bafite imihigo baba bafite bagomba guhuza ariko nanone dufite uburyo duhuza rwa rubyiruko rutari mu mashuri mu makoperative yabo dufite amasantire y'urubyiruko mu gihugu dufite amasantire 28 ariko twifuza kongera none hari ku karere twifuza kubageza kubigeza ku rwego rw'umurenge kugira ngo tubegere ariko izo santire zijya gahunda za mobile services bagenda bakabegera aho bari ntago biragira aho bishimishije byinshi twabikoraga mu gihe mbere ya covid guhura byoroshye ubu covid iki cyorezo nikigendesha amaguru make tukanagitsinda
turashaka kongera kubigarura kugira ngo twegere abanyonzi abari mu isoko abacuruzi biciriritse b'urubyiruko abakora ibikorwa bindi bitandukanye dafite aho dushobora guhurira byoroshye abo mu mashuri byo biroroshye kuko twabasanga byihuse ikindi tugira n'umuganda wihariye nkomoza ku byo mugenzi wanjye Leti yahoze avuga aho duhuza urubyiruko mu muganda wihariye w'urubyiruko kuko kenshi dukoze umuganda rusange harubwo tutababona tukabana bakuru mwega mukavuga ngo muri mu biruhuko ngo mwafashe ikiruko murarushye cyane muvuye ku ishuri tugashaka umwanya noneho mugira umwihariko wanyu ari mu kwezi kwa kane ari mu kwa karindwi mu kwibohora na gahunda zitandukanye tugakora umuganda wihariye benshi dukorana uwo muganda tukanyuzamo iyo gahunda cyangwa ndi umunyarwanda tukabiganira ubuzima bwacu tukabiganira muri ibyo bikorwa byose bituma duhura n'urubyiruko turacyakeneye imbaraga nyinshi cyane aho muri namwe mu muyoboro munahuze abari mu mudugudu wanyu abari mu isibo yanyu niyo mpamvu abazo bavuga gahunda cyangwa intore itorero ku mudugudu iriya gahunda y'itorero ryo ku mudugudu namwe mukayigira iyanyu mukaganira mugahura mukabigisha ntabwo rero nabivuga ngo mbirangize reka mpe n'abagenzi banjye bafite ibitekerezo byinshi bashaka kuduha nagira ngo mbashimire cyane murakoze